umutekano wanjye n'embasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mbifuriza umugoro wa mwiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana ndetse nanababwira nti igitondo cyiza cyangwa se igicamunsi cyiza bitewe naho uherereye ukaba arahisemo gukurikira Sports Reporter Media tuganira kuri byinshi bitandukanye ndetse tubabwira byinshi bigezweho muri ekipe ya APR Football Club gusa muri aka kanya turagaruka kuri byinshi bitandukanye birimo itangazo ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club bwageneye abakunzi b'ikipe imbere y'umukino wa Pyramid iryo tangazo naryo turaza kurigarukaho itangazo ubuyobozi bwa Perse bwarekuye turaza kuba turi basomera ubwo birumvikana abadukurikiye muri mu Rwanda ndetse n'abadukurikiye muri hanze musabwe kumva iryo tangazo by'umwihariko ariko abantu ubari mu Rwanda bazareba umukino wa Pyramid ni itangazo ryagiye hanze tuza kugarukaho aka kanya rero nari nabasezeranyije ko muri ikiganiro cya none nza kubasobanurira neza ibya transfer y'uwitwa Prince wa Wongo ko bimeze nkasobanura transfer ya Said Ndemla nizo transfer nza gusobanura ndetse n'irizo niyo baruwa yasimwe n'ubuyobozi bw'ekipe APR Football Club turazena no gukomoza kusitura ibyo ngibyo ndabiteganyiriza ko bwira nabikora mu kigano cyacu gitaha gusa kakanya munyemere turebere habage ibyo bintu byonyine nibyo nyuma yuko abanyamahanga baje muri APR byagiye bigaragara uko bitwara ndetse n'uburyo ubucobozi bwabo bugaragara ndetse n'uko iyo bahagaze mu kibuga biba bimeze bitwetse n'abakunzi ba ekipe APR Football Club muri rusange birumvikana baravuga bati abakinnyi barimo nka Victor Mbaoma abakeneye umuntu uza kubafasha barongera baravuga bati abakinnyi barimo Sharaf Eldin Al Abdulrahman Shaibubu nawe akeneye umuntu uza kubafasha impamvu mvuze ngo tuze gusobanura gato kuri transfer ya Prince wa Wongo uyu mu Burkinabe byavuzwe ko yageze I Kanombe aje gusinyira ekipe ya APR Football Club byatangajwe n'umunyamakuru Jarik Imfura yacu bivugwa ko Prince wa Wongo yageze I Kanombe Deni binavugwa ko ari umukinnyi ushobora kuwaguzwe n'abafana ndetse akaba ari umufana wahisemo kumugurira APR Football Club. Ngira ngo ku bantu bakurikiye ikiganiro n'itangazamakuru cy'amare ekipe APR Football Club Lieutenant Colonel Richard Karasira yavuze icyo kintu ntiyagikobuye gikomoje ariko ntigeze akomoza ku mukinnyi uwariwe. Yaravuze ati urukundo dufitanye n'abafana abafana bari kuza kuri stade bari kubitwereka ndetse hari n'abashatse kutugurira umukinnyi ibyo bigarutseho uwo mukinnyi ntiyavuze ngo ninde ntiyavuze izina rye ariko yavuze ko hari umufana reka ndetse kumwita umufana umukunzi wa ekipe ya APR Football Club washatse kugurira ekipe umukinnyi uwo mukinnyi wari ugiye kuzanwa n'umufana niwe Prince wa Wongo. Icyo gihe umutoza Thierry Frogeur yabajijwe niba akeneye undi mukinnyi aravuga ati ndakoresha aba bahari aravuga ati ndagerageza aba bakinnyi dufite abandi cyangwa se n'ibindi byo gukenera abandi bakinnyi tuzareba muri Mercato yo mu kwezi kwa mbere. No mu kiganiro n'itangazamakuru ku mukino wa ekipa ya Etoile de l'Est nari impari yabashijwe niba APR Football Club cyangwa se niba hari abakinnyi ashaka cyangwa se yasabye ubuyobozi bwa ekipa APR umutoza Thierry Frogeur yarashubije ati Mercato mu Rwanda yararangiye ku itariki 18 aka kanya ntago twakinjizamo umukinnyi gusa mu kwezi kwa mbere
abashijwe niba mu kwezi kwa mbere arabakinye azashyiramo ni ikibazo yabashijwe na mugenzi Foste uzwi nka Faustinho twari turi kuri stade ya Karere ka Ngoma umutoza aravuga ati ibyo ngibyo ntago atangira kubiri yabaho nonaha transferi zo mu kwezi kwa mbere ntago azirebaho nonaha ibyo ni ibintu nkubwira by'ukuri Prince Wawongo ntago ari umukinnyi washatswe n'ubuyobozi bw'equipe ya PAPR Football Club Prince Wawongo ni umukinnyi wari waguzwe nabo n'umufana wagombaga kwishyurwa n'umufana akaba mugura equipe ya PAPR Football Club ibyo bivaho transferi ya Saidi Ndemla nabonye benshi mu twita babeshyi gusikiza no kuvuga transfer nawe ukayikoting ukavugaho wayikuye uyu mukinnyi w'umunye Tanzania wakinega ekipe ya Motibu ashuga muri Tanzania n'ubakaba kiri umukinnyi wayo amakuru yuko ashobora kuba ari mu biganiro by'ibanga na ekipe ya PAPR Football Club yatangajwe n'umunyamakuru wa Radio Rwanda na RBA muri rusange babanyita Ndagijimana Eric avuga ko transfer ya Saidi Ndemla cyangwa se amazina yose bamwita Saidi Juma Amisi Ndemla umukinnyi w'umunyatanzania ukina ikipe ya Motibu Ashuga byavuzwe na Eric Ndagijimana avuga ko ari umukinnyi uri kuba uri mu biganiro ya ekipe ya PAPR Football Club kuva mu kwezi kwa karindwi ndetse bikaba bivugwa ko ashobora kwerekeza muri ekipe ya PAPR Football Club cyangwa se ashobora kuba first winter signing cyangwa se signing cyangwa umukinnyi wa mbere wo mu kwezi kwa mbere ushobora gusinyira ekipe ya PAPR Football Club byavugwaga ko ashobora kuza ari Saidi Juma Amisi Ndemla abantu mutwita babeshyi cyangwa se mu Canada dutuka tuba tubireba gusa afashe umwanya kugira ngo ibi mbivugeho Saidi Ndemla no mukinnyi wo hagati bishoboka ko bamuzanye cyangwa se ashobora kuza kugira ngo ave umusimbura wa Shia Ibubu uwo mufana wari wazanye Prince Wawongo yari yamuzanye nk'umusimbura wa Simbura Shia Ibubu ariko ubuyobozi bwo bwahisemo kureba witwa Saidi Ndemla nk'uko bitangazwa na Eric Ndagijimana ndetse n'ibiganiro birahari bya APR nk'uko Ndagijimana n'ubwo ndakomeza kugenda bitangaza gusa singiye gutinda kuri ibyo cyangwa se kubiki turacyari mu kwezi kwa cyenda Shampiona iracyakomeje ndetse na APR Football Club iracyafite ekipe twiyakita kari nshya namwe murabibona kari ekipe nshya ibyo gutangira kuvuga kuri transferi za none hazizo mu kwa mbere tukabivuga none ibyo ngibyo kenshi ni ukuvuga ngo igihe cyose byaba tuzavuge ngo byavuzwe igihe cye n'iki ntanduri yavugira gusa ku musozi gusa Prince Wawongo nigeze ashaka ko ubuyobozi bw'ekipe APR Football Club ndetse Saidi Ndemla niwe washatswe n'ubuyobozi bw'ekipe APR Football Club uyu munyatadori ukina ekipe ya Motibu Ashuga kugira ngo irusheho kugenda bigenda neza ngana ku musozo munyemerere tugaruke ku itangazo ryasohowe n'ubuyobozi bw'ekipe ya APR Football Club akaba ari itangazo ryasohotse uyu munsi riteguza umukino wa piramide APR iratangaza iti mu rwego rwo kwirinda umuvundo mu gihe cyo kwinjira kuri stade k'umukino wa APR FC na piramide turasaba abakunzi b'umupira w'amaguru by'umwihariko abakunzi ba APR FC kwinjira kare muri stade kuko izafungurwa saa tanu ifungwe saa cyenda murakoze akaba ari umukino uteganyijwe ku cyumweru saa cyenda zuzuye kuri Kigali Pele Stadium iryo ngiryo ni itangazo rya ekipe ya APR Football Club yageneye abakunzi bayo babwira nti mukomeze mugire ibihe byiza nitwa Janvier Mukama duhure mu yandi makuru yacu atandetse no biganiro byacu bitaha tubabwira byinshi kandi tuganaganira kuri byinshi We'll be right back.